Salva Kiir ngo yahamagaye Tshisekedi abusa. U Rwanda narwo ruti turyamiye amajanja. Naza nayo intambara tuzamusangayo. Ntabwo ushobora kumbwira ngo baraza muri ese gukora iki mu by'ukuri. Ngewe ikibazo nagize. Gutwara wanyoye bihwanye no kuva ku kazi. Wasanga ari ya directive yashyizweho. None se umuntu araje aremera uburangare ko yatanze isoko bitemewe n'amategeko ko tutarumva birukanye deje waje asobanura akananirwa kudusobanura uko amafaranga yagiye ubundi hari niho bumvira icyanga cy'uko atari intumwa za rubanda ari intumwa z'ababajyanyeyo ubwo rero ikigaragara birinda abagabo bagomba kuba ari uyoboye inteko Evode nibahura nawe rero yasomye kuri kawishi bakamwirukana bamuhora ko ahora abaza ibibazo bikomeye bakitwaza agacupa yatangaje ko hari umwe mubashaga kuziyamamariza kuyobora u Rwanda wahaga urubyiruko kibiri ngo rumusinyire imikono yemererwe kwiyamamaza avuga ati ibyo byerekana ko urubyiruko rushobora gushukika ku mafaranga make ibyo byo kuvuga make ababiretse kuko kuri we ni make ariko se koko nta kintu cyakabaye sibye gusa gutanga discours dufite abantu ba panafricaniste bafite ama discours aryoshye ariko ibikorwa zero uherereye mu bice bigoye ufite inkuru ariko kwicuzizaho biragoye tera inkunga mama urwa gasabo tubashe kugera mu turere twose tw'igihugu inkuru zanyu ntizigasazire mu nzira nimero yacu inyuzwaho inkunga ni 079 193 51 ku bushobozi bwawe bwose uhereye ku giceri cy'ijana tera inkunga mama urwa gasabo yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura ribona harimo nimero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire kare kujya mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira aho kuri Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza udukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko uko dufite atoriye ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 07/74/2483 cyangwa se 07/08/2588/084 Scovia Fashion Shop Style with us Docteur utuma twishima ministri w'urubyiruko akuzima aba muri wina aravuga ati yewe haya n'ubuhanzi n'iterambere ry'ubuhanzi byose birimo aravuga ati hari amakuru baje kumenya yuko hari umwe mu bakandida batangaga kibiri ngo kabiri kibiri ngo basinyire abantu aravuga ati ibyo byerekana ko urubyiruko rushobora gushukika ku mafaranga make ubwo n'uburenganzira bwabo kubikora se no gushugikara n'izira serivisi iragurwa Nese we icyo cyari kiguze nawe kugira ngo agere ahantu nawe abivuga usi n'umwe azarubandiyo zigiye zikajya ku karere zigatuma ha abantu zigiye kukorera ubuvugizi bakabasanga ku karere ntago baza bakadekara ngo twabuze ati kibo sangaye urumva rero we icyo yabivugaga we yavugaga ngo niciye muri centre hari abantu bivugiraga ntacyazo umusanga ahantu umusinyire icyo yabivugiraga niba bahavuka se niba ubona urubyiruko ibintu no kugira ibintu oya oya babaretse utaza kubyumva nabi Niba urubyiruko rwakoreshwa vuga uti nyine wabigize impamvu yo kumwina ibyo ari kumuha ariko ibigira impamvu yo kuvuga ngo akuze nabi we gukora nabi ntabirimo aho ngaho ikimenyetso cyaba kirimo context yari hari ni context vuga ko niba hari amafaranga ushobora guhabwa sibyo kugira ngo wemere gukora ikintu bivuga ko nuwaba ashaka gukoresha ikintu nabi ashobora kuza ndaguha urugero nanye ndaguha urundi reka mbaye nguha urwanjye Nenda guhurundi. Reka manze guhurundi. Yego. Hari abana batandukanye ku mbuga nkoranyambaga. Ndabita abana kuko ushobora gusanga ku myaka mbaruta. Ariko ndakunda baruta. Bajyaga bahoze ho ibyemezo. Yego, ibyo ntawe dose mbihakane. Bajyaga ukabona umwana wari umusanzwe muzi. Arimo arakora wenda, arimo arapostinga, arimo aratwitinga. Ibintu biri sensitive.
None no finally nyuma waza kumoza utese bya byahenze gute? Kavuga tara abantu banyemereye amadorari 200 ngo nkore bintu. Byandi umuntu aposting kibaza iyi mirumvire ni yawe kuko byaribye koko? Nibyo uko nsanzwe muze. Nk'ubu nshobora gupostinga gutya ikintu kuri twe muntu akavuga turi amuntu ntabwo ari shadadi. Kibarebe niba phone batanayibye. Ehe gutyo. Ni muri iyo konti. Hari nabanza kukwihamagara. Ni wowe. Mpa rwa rugero rero usasa. Reka nananye nkwibwire. Umbwiye ngo niba abantu bashobora guhabwa kibiri ngo bashobora no kuba bakoreshwa gutyo. Ko tujya tubona abantu bakoreshwa ibintu se bitemewe. Nge navuga ko bitemewe. Iyo umuyobozi yitoye akava hano. Akagenda ngo mvuze umuyobozi kwako. Yego. Abari ku rwego rwo gukora icyo kintu kwako avuga ati mfite ububasha mpabwa n'amategeko. Akajya gusenyera abantu. Atanabajije amakuru nyirizina y'ikintu agiye gusenya neza icyo kintu kirisenze cyane bamara ku agatora abantu basore baraho ngo muri karitsiye sinzi ibyo abanyuye cyangwa sinzi nibyo abanza kuba akabatora yaba ari umuyobozi cyangwa ari undi ushinzwe guhesha ibintu by'umutungo wa leta n'ibiki byavuye mu manza n'ibiki bakagenda bakarimagura igipangu cy'umuntu cyangwa bakarimagura inzu y'umuntu bagashyira hasi ntibiba ku manywa y'ihangu twese turatugakamera ese ubwo umuntu ukoresheje abantu atyo urumva urubye muri make aha ubundi ubashaka gukora muri make harya nuhe muyobozi wigeze kubaza ngo kuki abantu bawe bashukika umujyi wa Kigali Scove babazaga ne yaruhingisa aramubaza ati kuki bashukika urumva ko niba bimeze niba bimeze niba ari vice mayor sinibuka neza ko n'icyonzo cyo rumujyi wa Kigali urumva ko dushaka kuba dufite urubyiruko dushobora gukoreshwa mu bikorwa ahubwo ministri nabwira urubyiruko ngo niyo yaba ari umuyobozi akagukoresha ikintu uzi neza ko mubateka kigeze gukora kigeze kubwenge n'inyurabwenge yawe ikaba ari ikiri kubikwerekaho leta nigire gutya niba bishoboka kugira ngo abantu badakomeza gukora ibikorwa bisa n'ibyigeze kugira ibara ribi niba hari na kampani buri karere ifite izagiye ibishinzwe gukuraho icyo bita gukuraho gukuraho ibituje amategeko hano kugira ngo uzane abantu bimeze nk'ibirara nk'ibikibanyo y'ibikibatikagura n'amapiki nibarangize n'umuntu nana bitambikawe bamutsinda bahagutsinda ubwo icyo ngicyo nacyo wenda ni ikindi turi bugarukeho mu kanya gatoya ubwo rero kuwa gatanu habaye inama ya EAC abayobozi babiri idasanzwe ariko nundi yari idasanzwe kuko ariyo kwemeza kubera ko buriya nibiba ngombwa ko abayobozi bajya guhura bose bari perezida izabera muri Sudani y'epfo sibyo mugaba perezida utabonetse cyaba ari ikibazo kubera ko n'inama y'abakuru b'ibihugu ntabyo kuvuga ngo umuntu arampagararira ejo ndi rero uribuka ukuntu muri kayedaperi mu ishuri bajyaga bahamagara Habimana Shadati wi perezida Teo Abusa Perezida Abusa mwarimo agashyira bagakuba Salva Kiir ngo yahamagaye Kisekedi Abusa arabaza ati se nta n'uwamenya agakuruke bamwe ati ntahari ntabwo ntigira urumva Kisekedi nta wamwana ushobora kuba atankana kure adaturanye n'undi muntu ku ishuri ngaza munyamakuru yarenga ishyamba gute arabura Evariste tubona vice perezida Gombugabo ahari uvuga ati ninjye uhagarariye nyine icubahiro William Ruto turamubura abantu ngo barahamagara absent icyambere ni ukubanza kumenya ngo urukiko rwafunze ngo rwabuze amafaranga yo kurutunga EAC yananiwe kugura umutekano mu karere EAC mu by'ukuri nibayireke ibeho ariko ishobora kuba imeze nk'aya makoperative yacu yasananiwe kugara umutekano mu karere cye yananijwe yananiwe kugara inanijwe itese none se ko birukanye ingabo zayo urajyanga ibigenzi abandi se ko batabirukana nuko baba badahuje nyine none se barinze urumva bari biciyemo ibice bibiri umwe arifata ntiyatanga ingabo ariwe Tanzania umurundi wajya kurwana ajya kurwana na EAC Kongo hari ishoza intambara ivuga iti ntabwo muza hano ubwo se hari hasigaye bati u Rwanda ntirwinjira Uganda na Sudani na Kenya barinjira hageze nyine bacitsemo ibice abantu igihe cyose iyo banyanyagiye kuriya ntacyo bimarira n'iriya nama rero kuyirema byari ukwangiza amatike y'indege pe bayiremeye ku ikoranabuhanga
ntacyo bari buze banze bashatse ibindi bajya gukora mu kandi ubwo muvuga mutyo intambara muri Kongo irarose Kisekedi na Neva nta mwanya bafite gunize bari kubakura he wa mugana umuntu buri mwanya baramuhamagara bamubwira bati bararashe urumva byagenda bite ati ndi drone iraguye yatekeza miliyari ya shoyo ntabwo byavamo rero ni imirwano y'akarere muri rusange ubundi yasirimo irasenywa n'intambara yo muri Kongo niyo mpamvu twavuga ngo intambara yo muri Kongo abantu barumva ngo hararwana Kongo n'inyeshyamba abarundi bagiyeyo bapfusha abantu u Rwanda rufitanye ibibazo na Kongo bakumva ngo ariko ni intambara y'akarere mu by'ukuri ubwo nuko rero waba intambara ariko umugira nuko yabifitemo uruhare ntabwo turuvuga abaturage b'ibi bihugu nta ruhare dufite muri iyi ntambara ariko abatuyoboye badushoye mu ntambara idafite ikimaze uyu munsi hari umupfakazi wa Tanzania cyangwa se umubyeyi wabuze umwana bikomoka ku ntambara yo muri Kongo yagiye kurwana muri SADC nta mpamvu yakaba yapfirayo hari abasirikare b'abagande baguyeyo cya gihe cya EAC nta mpamvu bakabaye barapfuye cya gihe cyo babateragaho babateraga ruguru ya bakica umusirikare cyangwa bakamukomeza sinibuka ni ugukomereka Kenya yapfushije umusirikare cyagiye barasaga ku nkambi Sudani Malawi nuko ababanye bo hepfo bo ntibakivuga ababanye bo hepfo bo barapfushije barapfusha barabyihoreje oya barundi bo nuko abantu badashira bakabaye barashize ariko inyoko muntu ntigishira bo yaturi babi cyane rero ntabwo ushobora kumbwira ngo baraza muri ese gukora iki mu by'ukuri kose bari mu ntambara idasobanutse u Rwanda narwo ruti turyamiye amajanja ntabwo tuzemera ko umuntu aza hano naza nayo intambara tuzamusangayo cyane isubwo urumva rindi utarimo kurwana muri aka karere bose bararwana ahubwo bararwanira iki ahubwo icyo barwana nicyo ushobora kwibaza ni iki wa mugani wa Museveni ati mwirinda mpamvu dufasha ati atusibye ko ntanafasha M23 ariko simbona n'impamvu yo kutayifasha ubwo ni Kagame na Museveni wabitangiye atyo Perezida Kagame we icyo avuga arimo aravuga ati ko muvuga ngo mfasha M23 ubundi ko mutavuga ikirwanira kuki mubaza gufasha ntimuvuga ku mpamvu irwana njye ntabwo nabihakanye ariko leta itangiye kurwana ibitero shuma nk'ibyihebe yatsinzwe ibiri gukamba kamba nk'ibindi we leta ibiriavuga iti ubwo abantu kurebana nabo bidakunda batumena katujye tugogera turebe ugiye kuri tuwarete turebe ugiye kurya usinziriye uri mu bitaro ariko ikibazo kiri Kanyabayonga gikomeye wenda aricyo nsorezaho nuko muri iriya santere habaye ibyaha by'intambara byakozwe na bande habaye kwica abasivili kugeza ubu sindi buvuga uruhande rwabikoze ko nta leta ivuga M23 ikavuga leta warabonye niho hishwe abasivili ntambara igihe yamaze abantu batwika biriya niri kuri kamera oya hari uburyo bavuga ngo ka gasozi bakita ngo ikiba twumvisemo bavuga ngo kakera hari bakita ngo niba nuza ya yindi barekaga M23 ya kishishe ubundi hari kishishe hakaba inkambi ya Mugunga kunturo basenyaga ari n'abasirikare basenyeraga nibyo nyine ari kurumva igituma impamvu mubwira ibyo abarimo gukina politiki barimo baravuga ko Kanyabayonga haguye abasivili benshi iyo ntambara rero iyo mu gasantere yitwa ko hari abasivili bishwe yaba M23 iratinya agasantere kugira ngo uza gukora iperereza atabasangamo akabagerekaho intumbi y'umuntu leta nayo ikavuga iti reka tugabe ibitero shuma tujye dusubira inyuma uzinjiramo bazaba ari we barega mu bwo Kanyabayonga biravugwa ko nta musirikare urimo ariko yaba M23 ndetse na FRDC bose bafite imisozi yitegeye ako gasantere cyangwa uwo mujyi mbese bimeze nk'ukuntu ntuzi imeze isake isake nta musirikare urimo wibuka umunyamakuru kwavugaga ko yahunze mu isake ngo yavuyeyo yikoreye mikoroze n'anteni araza ubwo rero intambara iri hariya baba bamaze iminsi basekurana basubira inyuma bose ko baba bazahaye
bakabanza bagafata makuku, wapfuye bakamukingura, uwarwaye bakamuvura, bafande bacanga icyo bagasubiza ubwenge kugihe. Intambara ikongera ikarota. Ubwo ni bategereje rero. Ikindi kintu wenda nashaka kwibaza kuri iyi ntambara, nta kintu gishya gihari, nta gihinduka, imirwano iraguma irwanwe kwa kundi. Ariko generali harya yatubwiye ngo iki ngo babagira bati tebaze kumudushakira mudushyiremo atubwira ukuntu ngo birwanaho gusa, none haza siye batabateye nimubatera ati twebwe twirwana ati nuko tukabasunika cyane tukabageza kure, ariko abagereza kure ntibasubira aho bahoze. Eh, bari kwirwanaho kwiza nuko nguko ngo birwanaho. Sinze kuvugira generali ibyo atavuze, baze kumushyiraho abyivugire. Wewe nukwirwana basunika bakabageza kure nyine. Ubu kandi natwe tuzakoresha ngo dukora natwe yo kwirwanaho, yo kurwana kwa twa dufite. Afande, ijambo kwirwanaho niturisobanura mu Kinyarwanda cyacu bisa nk'aho ari igihe hari umuntu urimo kukwataka ukamusubizayo. Waramutse atakwatatse waguma huri. Niba uko ariko mbyumvise cyangwa wamfasha kubyumva. Twebwe dukomeza kubwira amahanga n'abandi bandi na regioni amahanga ya kure kubwira ko dukeneye amahoro. Lakini sasa tujya ko dukeneye amahoro. Niyo mpamvu kwetu ntawe dutera. Twebwe turirinda gusa. Akiba duteye ngo twirwanaho. Ni ukuvuga ngo ataduteye kwenye ntabwo twarwana. Iyo mwirwanyeho mugumaho muri cyamubigizayo. Kubera ko kuko iki kintu cyo kwirwanaho abantu benshi bagikozeho comment mu bihe bitandukanye, abavugizi baba wa gisirikare n'igisivili cyanyu babivuze, wabonaga ko bibaza bati abantu birwanaho ntabwo barimo kurwana. Ariko noneho mufite nihuriro ry'uwaje abayoboye akavuga ati twe tuzajya no gukuraho ubutegetsi, none wowe murirwanaho. Twa turirwanaho ariko mu kwirwanaho ubwo nuvuga ngo uvanaho cyake n'igituma kumeza kwirwanaho, nuvuga ngo niba baduteye twirwanaho. Ubwo icyo twirwanyeho tuvanaho ya menace. Nuvuga ngo iyo menace ituma duhora twirwanaho. Iyo menace ituma duhora duhagaze dushaka kurwana kwa turengo batambara. Iyo menace ituma bene wacu bamaze imyaka n'imyaka mu mpunzi. Iyo menace ituma bene wacu birirwa bikoreye imisambi ku mutwe batatabari burare. Iyo menace ikomeza gusenya ibyo abaturage, kwica abaturage, tugomba kuyivanaho. Ubwo ni muri kadiyo kwirwanaho. Okay. Barabasunika ngo bakabageza kure. Uko kugera kure rero niko umuntu wese yibaza bagerayo bate. Hanyuma iyo ntambara byanga bikunda iyi ntambara izamara igihe. Sadeke nayo ngira ngo perezida Ramaphosa arasa nkaho ari bugaruke South Africa. Kugaruka ko aragaruka. Barasa nkaho bemeye ko hari amashyaka ari bumutize amajwi. Kugira ngo agaruke. Nta kundi nyine iyo bikomeye. Bosa acumbika ku muzamu. Cyane. No baguteje cyamunara ucumbika ku muzamu. Ni byiza kubanira umuzamu neza. Ura amafaza acumbitse ku muzamu. Cyane. Kugira ngo azamuke kuko yigumuye ku bazamu bafite inota rimwe atatu. Yashya. Cyane. Yabaniye abafite abiri atatu niba yateranye rero ahita aruta ba bandi bandi. Bari kubagura ati bose tukurwana se. Bagura ati bose ntiwatubaniye nabi igihe wari uharire kandi twe tuguhuhiremo. Afrika birarangiye. Reka nigarukire i Kigali. Uyu musinzi w'umusenateri w'umusaza. Aho wandagaje umuntu. Mbese. Kanono kanangire none ndarotiri. Uyu munwe w'umusaza w'umusenateri. Yego. Oya na uyu mushoferi wanyoyeho basanze mu ikote ry'abasenateri. Ni umushoferi basanze mu ikote ry'abasenateri. Kubyoroshye nibyo. Ni umushoferi wari wanyoye atari senateri ariko abasenateri ari bube senateri mu gitondo. Njyewe ikibazo nagize umuntu wese wafashwe yasomyeho mu kazi ka leta agatembererwamo wasanga ariya directive yashyizweho kuri senariko no ku nteko muri rusange. Birashoboka ko kimihura rwose bisaba ngo muri covid umuganga wagaragarwaho n'ibimenyetso byayo yahitaga bamukimbiza burundu baramwirukanaga cyangwa baramuvuzaga byavugwaga ko bamwirukana
izina rya Yesu. Oya, ibyo ubeshyeye Sabe n'abandi nkawe. Nawe rutire. None umuntu wirirwa mu barwayi kwandura nibyo byari icyaha cyangwa byari ukuba yarishoye ahubwo yatanze ubuzima bwe. Harimo n'amakosa n'uburangare kuko bafite kwirinda guhagije. Mureke tugome mu rwanda. Usibye kwandura se ntiyari bunapfe. Ibyo ka tube tubiretse. Abadepite bacu uyise uwa kane Manyinya yivuganye. Manyinya we undekure ntahe we. Uwa gatatu n'uwa kane uwa gatatu. Uwa kane hari urubyiruko rwagiye rutyo hari urubyiruko hari nyiri kariso hari wa wundi w'imusanze nyiri kariso w'imusanze wanakomoka mu muryango w'imusanze wa wundi wabwiraga abapolisi ati kanze mpamagare gavana shamura mubona kundumva namu ego we yaranatonganye avuga ukuntu bamubeshyera ari ishyari bamugiriye ariko ngo hakaba harimo ngo titireri wa centre de sante ya Burera noneho ngo DPC nawe akaba ashaka kugira noneho na depite akagira noneho bagize bose kubera ko bagiraga buri umwe akoresha undi aho yagiraga nuko baramufata ko yanyoye tutaratangira akazi sa titireri wabyumvise rata shada nabyumvise n'ibyo mvuga rero ngicyo nibaza umuntu wese wafashwe yanyoye ku nzoga agatwara hari amategeko abihari ariko mu mategeko harimo no gutakaza akazi ashobora kuba ari umusenateri mwiza akanyoye akarahure kamwe ka wayini avuga ati ndacyafite intege byakwikubita mu myaka itangiye kujegera bamuhishamo ikintu igipimo kikaguruka ibyo byo bifatwa bite abantu bafite amafaranga bagiye bashaka abasare ikibazo ntago ari icyo si icyo nshaka gusuzuma ikosa yarikoze hari amategeko arihana nibarimo hanisha ariko icyo nibaza kugaragaraho amakosa niba barimo kwirukana uwafashwe yasomyeho kuba ataratwirukanira abakekwaho kunyereza umutungo kuko bribe itaramuhamya icyaha barabarindwa mubi ubanza kumenya aho yawunyereje awubyara niba wawubona none se umuntu araje aremera uburangare ko yatanze isoko bitemewe n'amategeko agize ate birarangiye we ntabwo yirukanywe hanyuma ngo umuntu wanyoye ikirahure cya wisiki kimwe niba ari ikirahure niba ku mafaranga ye kuko yakoze amakosa yo gutwara yanyoye ndemera ko ari amakosa akwiye n'igihano ariko rimwe na rimwe ushobora no gusanga yanyoye wenda avuga ati mpamvu umfashe ngero ntawumbonye wenda nta n'ikosa yakoreye mu muhanda arindi niwenda ntiyanagonze cyangwa nashaka abe yanarikose twemere ko arikose umuntu watwaye wanyoye yakoze ikosa koko akwiye no kurihanirwa nk'uko amategeko abivuga ariko ikibazo nibaza ngewe Scovia gutwara wanyoye bihwanye no kuva ku kazi ko tutarumva birukanye deje waje asobanura akananirwa kudusobanura uko amafaranga yagiye ubundi hari aniho bumvira icyanga cy'uko atari intumwa za rubanda ari intumwa z'ababajyanyeyo kazi ugasanga aho bakorera hariya iyo bagufashe wanyweye ku gatama ugomba guhita wegura ku bushake bwawe none se ubwo rero abantu bose baraza gukora muri la liga se ngo aramye imana umwuka wera akamanuka imana dominiko oye ubu ngubu bameya bose imana igiye kubatabara ubwo haje umuvugabutumwa ariko nyine ari wo mwanzuro bafashe babereye cyangwa aricyo cyemezo batoreye cyangwa batorewe oya njye ntabwo mbyemera gutyo icyo nemera umuntu yakosa sibyo ariko hari ibintu ushobora gusanga yari buzamare icyo yari amaze kiruta ikirahure kimwe yanyoye niba nta kindi kibazo afite cyihariye aba afite ikindi kintu cyihariye ariko kibaye ntacyo ntacyo baba bamufungiye pe nako ntacyo yaba yeguriye sinzi n'icyo baba bakemuye none se ubwo uwo bazasanga wese yanyoye ku icupa akegura ubwo hazasigara nde ubwo rero ikigaragara birinda abagabo agomba kuba ari we uyoboye inteko Bishop uzi akajya bakomeza kandi Bishop koko na ya divayi we ntago ibisembuye
akajya bakomeza urumva urumva padiri we mukuru hani Kigali ntago yashobora ntago yashobora oya ngo padiri abirukana bose yararabasengereye oya kakana guhaho yadabwa ati nimwakire munweho mwese bagashira icyaka mwese nimujya mubikora muri kimwe mwibuka Kristo ubwo byarangira na usigaremo agacuru nuko rero kino kintu cyo kwegura kwa hato na hato cy'abagize inteko dusuzumirwe mu buryo burenze kuvuga ngo umupolisi yafashe umuntu yanyoye none se umupolisi wese bafashe afite amakosa asezera ku makosa runaka bitagize icyaha ahabwa ibihano biri discipline agasubira mu kazi muribaza umuntu waturwanyirizaga magendo ariwe muntu rwose wabavayengereje akabashyira ku murongo ntibongere kuyambutsa muhuye nawe yanyoye agacupa agenda mugahita mumwirukana magenda ikinjira ubwo igihombo kinini kiri ku gihugu ntunise nuko nta muntu kubanza gutekereza umuntu yakoze iki keretse niba ari ibihuha twakiriye tukabisama dutyo hari ikindi kintu kirenze kuba yari yanyoye ariko niba ukunywa ariyo nuza bashyizeho sayire yo kwirukana uwanyoye wese yegura katuze tubashakire ba meya ba gavana ba minisitiri tujye tubona abanyoye mwabyumva tumucunge turebe afashe ikirahure anywa niyinjira mu modoka tubafatire videwo afite ikirahure tubafate na videwo ari kuri vora nawe mumwirukane bashiramo none se kunywa ni kimwe no kuba warengeje igipimo ni ikindi n'ibyago wateje ni ikindi ariko n'inshingano wari ufite nazo ni izindi ngo umuyobozi ni intangarugero mwabantu mwe byaba intangarugero ibiko byari nka byari mutekereza none bavuze ngo umugabo bazajya bareba areba umugore w'abandi atari uwe neza bajye bamufunga kandi ko na Antoine yatubwiye ati ubu mujya kwinjira hano ati iyo uri umupasiteri w'umugabo uhagaze hano ati umugabo winjiranye n'umugore mwiza we ati umugabo ufite umugore mwiza hano mba namubonye nyamara abantu baza kureba niba ibyo abagabo barimo guhora abandi baba bashatse kubibareba aho babibaburaho bavandimwe nuko badataka wenda ngo we wajya hariya ngo batake ni nk'abasifuye bagenda gipfura bashinjagira bashira kuko abantu babisuzuma ejo tutazabona umuntu bamwirukaniye iyindi mpamvu bitwaje ikirahure kandi wenda yari afitiye icyo amariye abantu nk'ubu inteko yarashyushye evode nibahura nawe rero yasomye kuri kawisi bakamwirukana bamuhora ko ahora abaza ibibazo bikomeye bakitwaza agacupa ngaho mwirirwe yego musigare mu biganiro utaza kunteranya na ntuza kandi nabyutse meze neza ako kantu umunsi mwiza urakoze cyane ako kantu turi kugatekerezaho akantu ibyo bintu byo kuvuga ngo abantu bareba abagore babandi iyo mpamvu ntiyabintizanye ariko njye mu myemerere yanjye wenda n'amadini dusengamo n'ibiki byose hari aho inzoga wenda kuyinywa hari icyaha n'ibiki byose njye kunywa inzoga nta kosa mbibonamo ndetse nta n'isaha yo kunywa inzoga ibaho habura n'uwo bahari amabwiriza yabwiye ati kunywa inzoga nta kibazo nta kibazo ariko kunywa inzoga imbere yafane rutikanga eh harya twacyagiye ndavuga polisi cyagiye se harya byagize bite kunywa inzoga ukanyura ku bahungu ba namuhoranye Felix ni ibibazo hari igihe Mareke Rufonso aba ari ku ruhande rwawe ntibakubone cyangwa se ntibanaguhagarike ariko nanone icyo niramutse ari uguhiga umuntu wayinyoye icyo nakubwira kimwe kubwira umuntu anyuze kuri moto numva ari urwina rusa ejo bundi ariko igihe hari icyo ni kimwe kunywa inzoga nta masaha bigira ariko nanone ntayo bigira mu Rwanda ni uguhera kada biriya ni ukujya mu kabari ntabwo itandukanye no kunywa inzoga Okay, naringize ngo nkubwire amasaha bashyizeho yo kunywa inzoga ya kereya ariko nyine urumva icyo nashaka icyo narimo nkumuzaho ngewe nk'umuntu w'umushinga amategeko cyangwa se umukenguza amateka gutyo ese ubu ngubu ikosa risebetse mu buzima ubaho ariko buriya ushobora gusanga ariko atarizeri hari ibindi biba biri inyuma wenda ibyo bindi ntitubimenye niyo mpamvu rigahazamo impamvu bwite wese akadosiye irahari ariko habura rukoro ehe kavuga ati n'ubundi
none sereka ngo we nk'urugero nka honorable gama iyo wabaye umudepute ngo riguma hiteka ryose ni honorable honorable gamariere siwe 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 abantu benshi bafashe urugero rwo nko ko yakona video hari na video yasakaye nawe bose cyane abwira ati plot is over n'ibindi byose uriya we wenda nkuko twagiye tubyumva inshuro zari nyinshi biravuga byaravugwaga twazimenya ko nge nabonye imwe kandi ntabwo nanone bishobora kuba usanga yaranywaga nka tubiri tugahita tumusoza ibyo byo nibisanzwe ntabwo abantu bose basozwa n'urwina rwose ntabwo abantu bose banywa zimwe imwe riba rihagije ko gye ryangaragura hasi niyo mpamvu nyirebera hari nk'aba nasinze ariko nge nibajije ibintu bikunze kugaragara kimihurura aribo bantu n'ubundi ko ni inzoga ni kiyeri cyane etikete cyangwa se sharuwa avuze ati igihe cyawe kirageze utaha mucire itike musohora etse hari harama video harama foto nyirubwite ibyo bintu nabikuye mu kinyamakuru ko sene yagenze ite ku inzego z'abahungu bambara gutya byijimye ahabwira ati muzehuhamo ushyemo ntabwo kakari ugiye si nkazi kusizi ndagahuhamo ariko ngo karazamutse da fandinge kayasubiza inyuma atongera zeni wowe ahabwira ati rero ibi bintu ndi kubona kurabona n'abayobozi benshi abantu yawe ugati shase mwa abahungu banjye we nk'abayobozi benshi buriya akenshi ushobora gusa cyane cyane mbere na mbere yaratangiye ati oke abayobozi babantumye mwangiza aba bayobozi baba batari ku matara cyane cyane igihe kinini no kubamenya nuzi niba izina narindiyiza ariko isura sinayibukaga narimbizi nuko nta bihambaye narimbizi niba yarazamukiye mu ntara y'uburasirazuba ko ndumva ko hari ibintu bindi yigeze kuyobora gutyo byatumaga nyine iryo zina mpora n'iyumva ariko nk'umuntu w'umupolisi ushaka kumuhagarika ntamuzi ntaki ntazi uwo ari kwanza ngira ndimo ndibaza no kubanza wenda sinzi niba yari yicaye mu modoka nk'iya rubanda ntabwo bishoboka ariko nk'iyi ntumwa ya rubanda kuyihagarika ubwo abahari directive wahawe ko hari imodoka igiye kuza ejo ndi twari turi mu muhanda turimo tunyura mu muhanda wa Kanzayire ninde twari turi kunywera noneho iki kintu cyabayemo umuvandimwe yagize gutya ahagarara mu muhanda ubifitiye amabwiriza yo kuhagararamo zimuca tubona agira gutya niba yari imucitse niba abantu bavuga ati ragucitse tu buriya yibagiwemo nk'inyuguti imwe iramucitse byanze bikunze turinda turenga tubona agera hava mu muhanda irancitse tu kandi bari bayimuhaye urumva ikibazo gihari izindi akazireka ushobora no gusaba zose zifite andi makosa dukenera kuzamenya tuzamenya muri reglement d'ordre interieur muri parliament muri interieur nyine pariki yari igerega n'ibintu biri ikingiga muri amategeko yabo avuga ko umuntu wese waketsweho ikintu agomba guhita yegura igipimo ntabwo gikeka igipimo kiraguhamye ntabwo mvuga igipimo cy'ikintuza kuri urebeka ko na honorable yitwa nde ejo bundi wa Grenade Eugene nawe urebeka ko tutamenye ngo yeguye ryari ese amugani senario undi senario ni iryoshya amakuru ejo bundi yo yagenze bahushyemo arangije bamujyana kuri station birashoboka niko bya namujyana kuri station yateguye babanje kumenya surveye wari we yego bahita babibwira ni bashobora kuba baranotifiye intego ati rero mutange message hano dufite urumva hari abahita bahindura n'umurongo bahamagara kuko bigeze ku muntu wihariye dufite oke muramufite turamufite mubwire rero ko agomba kutugezaho ibaruwa sinyeze aha dufite agapfunyika tayari ibarwa ashobora kuba ku wa mbere yagezeyo yagerayo ni uko bakanze ati kugerayo arabanza akavuga ati oke tugende yagera nyine ubwo umutima aba yatuje avuga ati nyine birapurotizova nayo nyine urumva purotizova telefone n'ibiki byose biba byarangiye kuva ku muntu akicara nyine iri hehe si yo baruwa
Eh muze bigira ibintu bire. Nyashazana ndabise. Nabi didu. Ugiye guhagarika imodoka yanjye ari wowe uyihagaritse. Ubu mukaro guhagazemo ndawuyo. Ari igihe abantu bose bakorera kwiteganya gihe ukareba ibyari byo kavuga ati umuntu ntanyure hano. Kandi teganya gihe buryo ni sawa. Okay. Ariko byanze bikunze buriya nyine. Haruko hari reaction zaba hari byabaye buryo ari ubwo umuntu afata urupapura ka agasinyaho kuko kwandika ko ntabyo nemera biri inyuma hari reaction hari ibintu biba byabaye biri inyuma gisabwa n'umukono ubwo akavuga ati okay let's do it akazi keza ubwo mezo sigeye muzayanyusiriza ndakuvu ndavuga imyaka harya sena ntiyagiye 2019 ubwo 8 ba 8 2007 Imyaka ibiri imyaka itatu isigaye bazayimusiriza. Hagiye mu nteko bo inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ho uno mwaka warushize nta buryo bwo kuba hasimburwa umuntu muri sena ubundi muri sena birashoboka kuko bashobora kumusimbura imyaka ibiri itatu ni myinshi ko bashobora kuba yasimbuzwa ubundi muri sena yihangane siwe wenyine uruzizi azize urw'abagabo sinzi niba abagore bari muri ziriya nteko bo biragoye rega ko umugore wabona yanyweye kiriya kintu akajya no gutwara imodoka biragoye biraruhije ariko none wenda niba atari kuba abanyamafaranga ntazi uburyo babayeho ntabyo nzi ako se byananira nako washyiramo akantu kakenge gake nka kasamu gutye uya uri n'umuyobozi ubonyoyeho ni wanywa na kayinacu ugashaka umuntu akagutwara akambwira ati wantwaye wahamaga n'umugore wawe cyangwa umukozi wawe mu rugo usanzwe ugutwara cyangwa ufite ubumenyi mu kugutwara cyangwa se n'abana basanga ahantu bari abantu bafite abana bakuze sanga ahantu rero umwana wanjye ndumva ntazi byari byo ngeze mu rugo numva hari ahantu ndi kubabara wenda umwana cyangwa umushoferi cyangwa undi ndakaba yabyumva ko papa ari guhumura nk'abapapa n'uruyama akaba yarwumva ati muze nta kibazo icara hari inyuma nta kibazo cyacyo kamurumva rero ako gatekereza koko karabura kangana gutya oya urumva kangana gutya urumva uyu munsi wageze ntabwo warusimbuka ntabwo warusimbuka cyazo nuko bashobora kuvuga ati reka ndanyura hano uwo muhanda ari muzima ni muzima ariko kwa kataza ahantu ubundi agaca kategeye aha karamwanyuye cyane aha reka dukomereze kuri iyi nkuru igihango cy'urungano n'ihuriro ry'urubyiruko ku munsi wo turi ku wa mbere ndakeka kwa gatandatu harimo urabona kuri pano kwa kundi hajya kuri pano abantu bagatanga ibitekerezo byabo bitandukanye n'ibiki byose inkuru ifite umutwe witwa mubashaga kwiyamamariza ubuperezida haru watangaga ibihumbi 2000 ngo bamusinyire ibyo bitangazwa na Dr. Rutuma Twishima hari iri ndumva nayo yarabaye umusasanuzi nk'abandi ayo makuru yo kuheza amakuru aragendeka mu Rwanda nta kintu kitagenda nk'amakuru buse nk'ayo makuru y'icupa umuntu ariko yamenya ati kaho nta kintu kitagenda nadukoze amakuru rero atamuvuze izina ariko ministre w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi Dr. Utuma Twishima Jean-Nepo Abdallah yatangaje ko hari umwe mubashaga kuziyamamariza kuyobora u Rwanda wahaga urubyiruko kibiri ngo rumusinyire imikono sisa ikenewe ngo runaka yemererwe kwiyamamaza igika cya kabiri avuga ko ngiba ari ikimenyetso cy'uko hatabayeho gukoresha ubwenge no gushishoza utuntu tubiri duce mu murongo ubwenge no gushishoza urubyiruko rw'u Rwanda rushobora gushukwa byoroshye rukaba rwakora amarorerwa njye nakugitekezo cyane nakikwihere singiye kugisubira ntabwo ari bugisubiremo kuko siho nyine abantu bakoreshwa ministre Dr. Rutuma Twishima Jean-Nepo Abdallah yagaragaje ko hari urubyiruko rugifite intege nke mu gufata imyanzuro ijyanye n'amahitamo ku buryo hari n'uwabashuka akabajyana mu migambi mibi kucyayobora urubyiruko rushukika rwashukika wenda tuzabibobaza nawe azadusubiza nk'undi mu mujyi wa Kigali yabusubije gute habuze ngo urareba Scovia reka nkwereke kwigisha no guhozaho dufata uwo mwanzuro ariko nawe abanza yumvemo ko mu byuka harimo abajegera benshi cyane bashobora gukoreshwa bakanamusanga no mu biro benshi cyane bakamubaza inshingano mu bundi buryo noneho ngo ehereye ku cyo bizajya bisaba yuko nawe abayoboye aba bazi neza kandi nta n'ubwerega byabura kubaho ntabwo byabura abantu n'abantu
umuntu imbere y'ifaranga yagwa nta muntu numwe utahanuka maze na Yuda yarabwiye ari ibintu bitatu b'amafaranga abagore ngo niba ari n'icyubahiro byakugusha icyo cyose urimo kubiharanira Yuda ngo buriya ngo yaravuze atari isambu ngewe na giriye uko bimeze kose uyu muntu ubasha bwe narabonye ashobora no kubacika niba amufotoye bakaza kumufotoka bakavuga mbese abacitse munyihera ibipeso arabacika ntahandi yaragiye kumuroha mu mpanga sasa ngakabanyura mu myanya nti ngakigendera Ministre Dr. Jean Le Pau yavuze ati nago umunsi wongeruye ahera ko cyo kuba abasore n'inkumi baremeye ayo mafaranga akemeza ko hari n'abakwemera kureka igihugu bahawe amafaranga cyangwa se bashutswe mu bundi buryo ati ndamugoting mbikuye gukemba kuri cyitwa tarifa wasanga hari uwaza akakubwira ati dufatanye umugambi mibi ukemera kuko abona vugaga nabo baremeye ntabwo yakubwira ko ari mubi wenda wowe washuka umuntu umubwira ngo dufatanye ikibi abakubwira ngo ko hari umuyobozi uzaza ngo nimuze tujye gusengera runaka ahubwo arakoze hano mpaye makuru yunzemo ati muri ibi bintu by'abakandida bashakaga kuba perezida n'abadepite nabonye urutonde rw'urubyiruko rwasinyiye umukandida hanyuma ndakurikirana ndabaza abantu basinye ko ndabaza abantu basinye ko bashyigikiye umukandida nubwo ibyo ari uburenganzira bwabo ariko bambwiraga ko wasinyaga wese yahabwaga 2000 ariko arakanavuze ngo nabonye urutonde rw'umudepite rw'urubyiruko uretse reka nsome neza uko byanditse muri ibi bintu yunzemo ati muri ibi bintu by'abakandida bashakaga kuba perezida perezida ka kantu kameze gutya karimo nabonye urutonde rw'urubyiruko rwasinyiye umukandida yarubonye he azahatubwira hanyuma ndakurikirana ubwo nimbaza abantu basinye ko bashyigikiye umukandida ati nibyo ni uburenganzira bwabo mu dukubo ariko bambwiraga ko uwasinyaga wese yahabwaga 2000 by'amafaranga y'u Rwanda ashingiye kuri ibi utuma twishima Dr. Singimwatse nuko uyu munyamakuru batayishyizeho avuga ko byerekana ko amafaranga kandi make mu dukubo ashobora gutuma hari abemera gukora ibintu runaka umunyapolitike runaka ashaka ariko byoreka igihugu kubera ko bahawe amafaranga ibyo byo kuvuga make ababiretse kuko kuri we ni make nkabonye ko icyayi kinyamashe kikivunjwe kigeze i Kigali ibya make tube tugenze tubigira urubanza ashaka kuyita make ariko uwari uyakeneye ariyo yari kumurangiriza ibyifuzo Minisitiri Dr. utuma twishima yagaragaje ko ari ngombwa gukomeza kwiga amateka y'igihugu kugira ngo abantu bamenye uko abanyapolitiki bo mu bihe byatambutse bakoresheje ngo bayobye abantu bityo amasomo abikubiyemo akabingira akamaro mu kwirinda ko bisubira gusa nyine urumva kubera ko n'abakandida bari n'abashaka kuba abakandida be barabibwiwe si rimwe si kabiri banabibabwira no mu itangazamakuru ryacu ritandukanye uko twagendaga dukora inkuru zaho cyangwa na nyuma yaho byari byatangaje ko umuntu uzaza kubwira ngo nsinyira ndaguhaya uwo muntu ntiyabikora yagira rya rimenge ko ibyo bintu arimo gukora bitujuje amategeko kandi n'uwo wamusinyiraga yabaga azi neza ko ibyo akoze atari byo ku mutima kabaga karimo memu nubwo ashobora kuba avuga ati ndantu mu gasantere mbonye hariya mu gasantere hari umuntu ushaka kuba perezida arimo arasinyisha cyangwa hari umuntu wazanye urutonde azaniye umuntu ushaka kuba perezida arimo arashaka abantu bamusinyira kandi umuntu uri kumusinyira aramukubita kibiri bakaba bagenda bakicara nk'inyuma y'akabutike cyangwa inyuma y'inzu ahantu runaka cyangwa ahantu mu gakorodoro cyangwa ahantu mu gasaro bakabikwakwanyirizaho bakabirangiza nabo bazi neza yuko atari byo abanyarwanda ikintu nabonye bazi neza yuko atari byo cyangwa niyo mpamvu twagiye twumva bamwe mu bakandida bavuga tubabaza ese ikijyanye n'imikoro cyakimeze gute ntabwo cyangwa yurebye mukozi udutekinike yakoresheje ubwo tekiniki yari yose ushobora kuyikoresha gusa nabonye ejo bundi bamaze gutangaza hano yuko bariya bose bandi bashaka kuba perezida batemerewe kubera ibyo basanzemo birimo cyane cyane biri reversible utasubiza inyuma byo ku mikono yabuze imikono gusa ibindi yabyuje ibindi byose pa aze kubura muntu azwi imikono yibuze ni kwa gutuma umwe muri bo nibyo narengeye kuvuga yaravuze ngo wa wundi umwarimu uyoboye ikigo cya ecole technique gutyo hari umurenge wa Gisenyi Thomas aka umuhanzi gutyo yaravuze ati ikintu nazize ni ugutuma
naratumye yabyandikiye mu butumwa yaratumye abo yatumye bamushakira imikono kuko atari bu verifiye ngo abimenye neza haba harimo n'iyitari twandabuze harimo n'iyitari ese koko iriya minsi neke itanga yo gusinyisha iriya minsi itanga kuva itariki kugeza ingiye yo gusinyisha wazenguruka koko irimo uturere 17 n'umujyi wa Kigali byose bika 30 waba iyo minsi 30 se waba umaze kubirangiza umwanya wo kwitegura wabaye muto cyangwa se umwanya wo gushaka iyo mikono wabaye muto muri bose nta wigeze avuga yuko umwanya wabaye muto singiye kubavugira ariko sira minsi itanga ubu iki si cyo rizati bonetse yuko ira minsi ari mike ubundi reka nkwereke icyangombwa kibanze cyambere nukubona list y'abantu 600 bashyigikiye kandidatire yawe samwe sufite indangamuntu wenda nuko ku irembo byoroshye ushobora guhita ushyiramo umubare nimero z'indangamuntu ugahita ubona ko ari wowe ariko ni wowe uzi kubikora ejo bundi sinakubwira ko ngiye gushaka ngo icyemezo ngo kintuze harya wambwiye ko ari inyandiko ngo y'amavuko acte de naissance ubwo uzi ibintu bagusaba nimero y'irangamuntu y'ababyeyi bombi ari bibindi nabonye ni bari yabatanga buhamya bagera bate eh bangahe ngo bari bahari so na nyoko baku niba bateranira niba bakubyarana ibintu nkibi abo nzabakura herero ngo ntabazi niba ngiye kugisha urumva ni bibazo sinzi ngo bahamya nabo bahamya ni batanu ni batatu nabonye babiri ni batatu icyo anzi cyo ngenda nabonye babiri kandi nabonye nyandiko iguri cyatanu gishobora kwiyongera bitewe naho yikunye yirukuye mu nzego za leta ni cyatanu yirukuye kuri noteri wigenga noteri ntago ayitanga itangwa na gitifu murenge babikuye kwa ba noteri yavuze nti wenda nimero z'indangamuntu z'ababyeyi nshobora kuzibona sibyo none se niba izo nimero z'indangamuntu z'ababyeyi ntazibona aho batanga bamya nzamenya ari bande ko ntari impari kwenda ni nkaho muturanye bazi koko so yatenda wa wundi ubwo nanze guhita nshyiraho ntacyo umubyeyi wawe w'umugore ntakibazo n'ese kariko babiyita uwe naho no ubwo nyine bazi ngo uyu shadadi koko avuka kwa runaka na runaka inka yake nabo wajyana bose ntabwo mu nzego zibanze babahakanya kuko nabatanga buhamya ibyo biyemereye nibivamo ikibazo nibo bizajya kugahanga uburyo se nshobora guhita nshyiraho nka mushiki wanjye tuvukana akaba umutanga buhamya nako kaba umuhamya akuruta okay sinzi niba wenda ho simbizi niba bavandimwe bajyaho ariko akuruta numva yawe umutaka urumva dufite ikibazo akuruta yabavuga ati ni murumuna wa dufite ikibazo cyo kutamenya ibintu tubibitse muri mwirangamimerere niba ari byo koko tubona kundaga umuntu dufite niki cyatumye urabona ari iki cyatumye abo abatumwe ngo bajye gufasha abakandida basinyishirize bakaba barabatenguye hashobora kuba harabayemo ubunebwe kuko nabo urabona wibyita ubunebwe shada agaho kari ku wundi karahantu we ubunebwe ntabwo ukunda umukandida ubwo yatumye akavuga ati bampa banyihereye 15 n'ubundi byo kujya gusinyisha se byose bimbwiye iki akagenda akavuga ati wowe nzanira urumva utumye umuntu azagusinyishiriza umwatike moderate hari ikintu abantu bategeze basobanukirwa ntekereza ko benshi muri aba bakandida ari nabo ari nacyo cyabagonze cyataye munsi y'urugo ushobora gusanga harya n'imbanda yarasinyishije mbanda we mbanda byihorere mbanda bese gato nkubwire mbanda hari ubutumwa yaraje kwitangira ntago yaraje gutanga kandi nta kibazo reka mbaye nkubwire akantu gato ushobora gusanga yaraje kwitangira kandi n'abantu ntibabwumvise ushobora gusanga kandi hari ubutumwa n'umuntu ushobora gusanga mbanda yarafite imikono y'abantu sisa akabazi ko abo bantu ndavuga ati mpfa kuba 600 buzuye kandi mbanda yibereye hano i Kigali yakoze iby'i Kigali nabwo ntiyabirangiza byose niba ni bugese mbanda ashobora kuba yaravuze ati kugeza si uko umuntu aba yitwaje ibintu runaka reka ngiye ariko ndishakira gutanga amakuru hari ikintu ushaka kwivugira arakivuga aba nakibwiye marigereka yakibwiye batacyumvise ariko wenda aho cyagezeho baracyumvise ntekereza ko muri mu mpapuro yagiye itanga yagombaga no gushyiraho gusobanura akavuga ati kuba ufite abantu 600 uvuze ko wasinyishije muri ako karere wagiyemo reba izo ndangamuntu zabo niba zanditse muri ako karere kandi bagejeje kuri ya myaka yo gutora bari barabibabwiye rwose ubwo rero harimo ibintu bibiri kuko warabanzaga ukajya ku rutonde rwa bino byo gukanda akanyenyeri bya neke ugahita ureba ngo irangamuntu yakwanze ibiri aha hantu wayitanga yego ndabyo pe
iyo yavuze ati ngiye mu karere ka Kamonyi agasanga Samu niho yafatiye iranga muntu ye ubabyo aho yabatuye hose bavuga ati okay wuri umufana wanjye nako wamfasha muri karakare biramfasha ko wayifatiye hariye yego iyo ndagamuntu hari nabicaraga Kigali byose bakabiharangiza kuko abantu bose bavuka mu turere twose mu gihugu Kigali barahari kandi barenze 12 cyane muri buri karere wende kiba gisigaye gusa nukuneka ngo oya nukumenya ari kuri liste y'itora oya ari kuri liste y'itora ariko ifatiranga muntu bo wageze kuri liste y'itora ndakakoroka yego yakashwe yego yakada urubyiruko rwose umuntu wese ifitiranga muntu azatora se neke ibimubona abageze muri neke kuko neke na nida barakorana wewe umuntu wafashe indangamuntu nida ibigufite neke ijonjuramo baguhera kuri 18 kuzamba neke ijonjuramo guhera kuri 18 ariko neke ijya gukurura ibyanida nida yerekana ngo wayifatiya kandi neke nayo ivuga ngo bafatiranga muntu hari ibyo ngibyo ni bimwe bikopi paste nyine ufite indanga umuntu wese ufite indanga muntu hagari kwemerera gutora 16 ntago yemerera ntabwo gatora 18 ubwo rero neke ifite aba 18 niba ari umuntu wagusinyiye w'umwana ufite 17 ubwo ngo yayisoze mu mutuku wenda muhara ntiba iyo comment niba yishyize ariko niko bimeze wenda bose ntago bagiye kubarondora ashaka gusanga ari nabaguye munsi y'urugo byitwa gutyo ariko twumvisemo ikintu bavuze n'icyuko bose ntibujuje hari ibyo batujuje ntago bujuje umubare wenda sinzi ko hari uwo bigeze bavugamo ngo yujuje imibare abakora azira amazina na hari abantu babiri bakora abantu babiri babyujuje Frank na Frank se bari wowe bamusabye abo depute na Mayimana ane bo bakoresheje iki wa mugana urumva ngiye kwawe tugize ku meza twabona uyu byasaba ko nyine bari gushyira hasi ibishyimbo tugasanzwe tugenda dukura bamagushye shonjora nagahaza akora andi makuru ndi kumva nimara kujya muri rakaske atari kureba gusa rakaske atari kureba nge nari ndimo uri kujya mu degre zayo kuko vusa ni 180 180 zo zirimo akora ari nyine hari ukuntu numvise nzaboneramo amakuru kuko biroroshye ko umuntu yakubwira cyane rwose amakuru hari abarimo yumvikana hari umuntu wari ugiye kuyinyambika ubushize amandi makuru navuga nti buretse niba ari amakuru yose yari kwirunda muri kasike buretse nzabanza nyumva ubone kumpa amakuru hari wambwiye ati hari amakuru nzaguha azaguha mu biturutsemo aho ngaho nta kibazo kuko bihagaze kuko iriya mikono nayo gusa ubutumwa Dr Jean Nepo utuma twishima yatanze hari ahantu hamwe narwumva ariko nanone ni umukoro kuri we umukoro cy'urubyiruko rwawe rushukika ibihumbi bibiri kukibisha uko urubyiruko rwawe byumvikana ko niba umuntu yemeye ibihumbi bibiri ashobora kuba n'igihumbi atakibona none cyangwa nawe se kari yangwize yishe mutamuze biragoye kuko tugiye reka tujye mu mibare baza kwemera ibihumbi bibiri uziko wazira icyo kintu ubundi hariya muri ruzira ntonde harimo ibyaha n'akaha biramutse bigiye muri RIB harimo ibyaha kuko harimo none se ntabwo wumvise neke ivuga ngo harabo bahamagara baza ngo wasinyiye runaka mba nkuroga uwo sina namuze icyo si icyaha cya mbere si ukwiyitirira umuntu kwiyitirira ibiki kugira gute gukoresha inyandiko mpimbano zirasinya inyandiko mpimbano we bajyanye kuri neke hari umuntu muri komantere wanditse ati nishimiye ukuntu Samuel ari kwigana umuntu bahamagaraga kujyawe ntabwo ndamuziga ati ndabirarengeje cyane tubajya abantu be bahamagaraga bari abavandimwe bakwigaramo wuzanye ibintu byo kumubeshyera bavandimwe ntabwo muri inshuti byajya mu murongo ako mutari inshuti atakuzi si inkuzi ndabindi tuziranye uko neza niyawe hagati wajya ngo niwe bahamagaraga ndabindi urubyiruko ako rero ibaze rero kujyana impapuro mpimbano ushaka gufata igihugu ndavuga ushaka gutorerwa kuyobora igihugu imibare ya statistike ivuga ko dufite ubushomeri ku rugero rungana gute 20 tujye munsi ya 6 okay ngiye kubara nko muri 3 ngiye kubara urubyiruko mu bantu basoje secondaire uru bari mu basoje reka mbari mu bantu basoje bafite ubumenyi bwo bashobora kuza ku isoko bafite ubumenyi bwo kuza ku isoko abo ngabo ndahita nkuramo abantu bize iyo myuga okay ntacyo ari ariko ni imyuga ariko nti imyuga abantu biga marevo secondaire ni imyuga agahita bigahita bivuma abo bize imyuga wenda bo bashobora kwihangira imirimo kwabo bo
biroroha biroroha ko bashobora no kwihuza n'ufite twa dufaranga duke yakwe ni wawe nda niba ari nagakoko kera gutyo byagora kubona umuntu wize sharpan byo gukora sharpantie gutyo cyangwa se nuwize ngazashomera amezi atandatu nkuwize history economic and geography ngo nurugero mpisemo na za EKK na za FWAT na za MEG na za MPC byashoboka tweduhereweho dutukwa ntacyo ariko nyine mbihe abo ngabo biragoye ko yahita sohoka agahita abona akazi biragoye abarangamije leta cyangwa uburezi bwigenga bwabigenga kandi nanone ntabwo ababyizeye ntabwo bibari senkani senkani kuko ndakabona munsi y'urugo ni munsi y'urugo akenshi usaba gusanga aribo kaba kaguyemo nk'ubu ngubu urabona ahantu hasigaye akazi mu Rwanda gasigaye kari gashobora kuboneka ni hahandi tubona barira security uretse gatoya muri leta niho nshaka kuvuga eh muri leta ni hehe ni mu nzego z'umutekano kandi nabwo hari ibikurikizwa hari imyaka ugera mu kabutajya hari imirongo yamaze gucira hari imirongo ihari ko ntago tuzagira abasirikare niba bashaka kujyana abasirikare babasaza abantu washu izuye abapolisi babasaza ntago waza nkubwire samu yamaze kugira ibitekerezo tuzagira nakubwira nakubwirana ariko biho bigeze birarambiranye naba ndi kurwanira ndi nk'umufaridese kabundi mungu ninje nakubwane ndarwaye n'igisiyo kiranyisha ahandi hasigaye akazi uretse mu nzego z'umutekano ni mu bwarimu turacyafite umubare muke w'abarimu ari nayo mpamvu bakuyeho rya tegeko ryavuga ko umuntu ugomba gukora mu bwarimu wese agomba kuba yarize uburezi ubona se twari kuzababona kandi dufite abana benshi bakeneye abarimu buritoke twafata ni nk'uko bavuga ngo ukora mu itangazamakuru wese abe yararyize kandi ushobora gufata umuntu waminuje mu bintu runaka cyangwa wabyize runaka ukamuhugura uburyo abyigisha yego ubundi se gushyira education ni uburyo watanga ibyo bintu yego hanyuma muri ibyo bintu twabaze byose abanyarwanda twese ntabwo twajya ko ntabwo twajya mu nzego z'umutekano twaba barimo kada urumva twaba ba gitifu twaba gitifu ku myanya y'imikene 1910 1216 iyo ni imirenge biragoye urumva ko urubyiruko gushukika harimo akantu kamwe gashobora guhita kabenga nta nubwo VIP hora mu murenge nta nubwo VIP hora mu murenge kandi twese kandi nanone twese ntabwo twajya muri VIP kuko nabwo nanone hari ibigenderwaho ntabwo batora amaso ntabwo bashobora kuvuga ati banyu ni mu cyiciro cya gatatu ugasanga nuko mufite inkimwe mutayigurisha ngo murare mwese mwivuje reka ibijo bwacya mwongeye mwakene ngo muzizi yo nk'imwe gusira ubwo tukera twitwe abantu njya mbona hari ibigo nka BDF gahunda zabyo mbona hari ukuntu zidasobanutse neza ahubwo tuma twishima ntajye aho rasura mu nyakazi batumize rutangarwa amaboko bakubita intuze aho zibarara bivuge tuti duforemo hariya uko uzobona zose zitaratse gutyo hari akazi kahabanyarwanda kubona zitaratse gutyo umubare mwinshi w'urubyiruko rugiye kubona amafaranga ya BDF hari akazi kahabantu benshi batandukanye amafaranga ibintu bigendanye n'ikoranabuhanga ese koko shaka ka kazi katari busabe ko umuntu ajya mu biro sibyo bona izi mbuga nkoranyambaga zishobora gutanga amafaranga ariko ikibazo bifite ahantu bizirikiye honorable twamubwiye igitekerezo bifite ahantu bizirikiye ku buryo ushaka kubijyamo uzi ko mu Rwanda urubyiruko rwakitunga ntawe rugiye gusaba akazi kandi bikanakuraho bikanakuraho n'ibyo bintu byo abantu barabizi ubundi buriya ikoranabuhanga rino igihugu cyatugejejeho kwinjira muri internet penetration internet kutugezaho ibikoresho nk'ibi ngibi bakabituha ku mafaranga ahendutse amagadjeti amatelefone amakompyuta ibindi bitandukanye ni gute umuntu asoza kaminuza cyangwa se soza seconde cyangwa soza ibiki akaza akicara akaba umushomeri umwe ugashira adategereje gutungwa n'amagambo nka sa ahubwo aho ngaho uzabona natwa dukeya byitwiboneye hahita haza za STT zikaturya yavugaga gushukika ubwo gushukika noneho ndabyumvishe neza eza magane katarajya katatanze igitekerezo ngo urubyiruko rwagiye muri STT ngo rwarashukiye urumva wenda singa igitekerezo yatanze hariya nibyo izo mpungenge zirahari nayo ndazibona ariko se koko nta kintu cyakabaye sibye gusa gutanga disikuru ni ukuvuga ngo igisubizo leta guha iyo ibigega birahari izi gahunda za leta zikura mu rubyiruko mu bushomeri zirahari kuzivuga nyine bazivuga ariko se kuki imibare igihari nuko urubyiruko rwanze gukira hari umupanafurikani cyangwa ari tekinike ibura ku basigaye
bafite imbogamizi runaka ahubwo wakicaje n'abantu basigaye kwambwira ngo ko ndi kubona nkamwe muri kuza ku rutonde rw'abashomeri akajya aganira nabo bimeze bite reka tuve mu byabari abakabo fine barakabo ako se mwe inzitizi niyi ntagiye kubaza inzitizi uwamaze guhanga akazi hari umupanafricanist ejo bundi turi muri national security symposium yaravuze ati dufite abantu b'abapanafricanist bafite amadiskuru aryoshye ariko ibikorwa zero n'umupadiri ngo murebe ibyo panafricanisme itarimo ibikorwa nta kivuze kuko nanye nshwa kuzana nkavuga ati eh bazungu bishe Kadafi bishe Mugabe apartheid nkasa kuza none baramwishe nyine so what ndabigenza muramuzura se nuvuga ntari bugaruke Libya se ndongera nyisubize uko yari imeze and then we need kureka ibindi bintu byose kuko amagambo yo twarayavuze tumaze imyaka 30 tuyavuga ahubwo ni batubaze ngo mwebwe rubyiruko ni iki wumva wakora hari amahirwe igihugu gishobora kuba cyafungura akantu gato akaboneka igihugu gitanga amahirwe dufite hano twicara tubivuga simbyo nta muntu ubuntu aza kubwira ati va hano ugende nta rusaku rw'amasasu ariko dufite ikibazo cyuko na project zishobora kuba zatuvana muri ubwo bushomeri dufite bwinshi bw'urubyiruko ziborokeye ahantu hamwe urabizi tugeze ku isaha y'isambi 2059 ushaka honorable nguye n'igitekerezo twaguhaye waracyumvise cyumvise nibura samwe twari kumwe n'aba ariko atazasubira mu nteko ashobora kuzasubira mu yindi inteko ni nyinshi inteko ni nyinshi n'umuyobozi w'abaturage azatangira mu kimwe n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo Kilani twari kumwe na Scovia Fashion kenkayuri mita nkomerezamo n'inyubako ya Miki kenkayuri ni imwe gusa rukumbi evidence company limited igiye kudufasha muri iyi mpeshyi yego ubundi ko bakibiramba tukigendera reka nshimire na Tewo ku buhanga bw'ibyuma na Scovia twari kumwe mu kiganiro ku buryo bw'iyakure mu buryo bw'iyakure nge nitwa Shadadi Habimana nange Samuel Mutungire mugikomeze mugire uhambere mwiza.